bakunze kuvuga ngo arashaje umurashaje turashaje ariko ni bisanzwe mu Rwanda umuntu nibo uhozo kina cyane muri mu kazi ka kariyeri yawe uhoro kina cyane uba warashaje niba kubona cyane niba ko okay barambonye cyane muri equipe nationale avuye muri Rayon Sports nguye avuye Gisenyi aperi nguye muri Yanga n'umukinyi bahora babona no kuvuga rije babashaka guhindura noza ariko ntaga ari umukinyi ushaje ariko nibaje bavuga ngo nawe urashaka eh se byose ariko rega mu buzima Christian afite imyaka ingahe 35 aha ariko ko batavuga ko ashaje za Juventus na Madrid bavumva ko bamugura ariko afite imyaka kuturushye kuko kubera icyo adashajeho ni ukuvuga biterwa n'ingufu zawe ufite icyo utanga nicyo utanga imyaka nta kintu ivuze.